Yesu ashimwe. Tusome ijambo ry'Imana mu rwandiko rwa kabiri. Pawulo yandikiye Abakorinto igice cya mbere nako igice cya 11 murongo wa mbere. Icyampa mukanyihanganira ho gato ku bufu bwanjye, nyamoneka munyihanganire, kuko mbafuhira ifuhe ryo mu buryo bw'Imana, kuko nabakwereye umugabo umwe ari we Kristo, ngo mubashingire mumeze nk'umwari utunganye. Ariko ndatinya yuko kuko yanzoka yoheje Eva uburyarya bwayo, ari nako intekerezo zanyu zayobywa mukareka gutungana no kubonera bya Kristo. Amen. Kadusenge. Mana nyiribihe, Mana isumba byose, turaguhimbaje muri nimugoroba duciye bugufi. Tukuzamura icyubahiro ko kuri Mana isumba byose, nta yindi Mana ihwanye nawe. Muri kano kanya rero turavuze ngo ushimwe, uhimbazwe kubwo uyu mwanya mwiza uduhaye kugira ngo tuganire ijambo ryawe. Turasenze Mwami kugira ngo iri jambo ryubake imitima yacu, abaryumva nako turivuga ridusheho kudushushanya n'ubwiza bwa Yesu Kristo no kuduhindura. Urakoze kuko ukora imirimo itangaje binyuze mu izina rya Yesu. Amen. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana. Umutwe w'amagambo uravuga gukomeza ubutungane no kubonera bya Yesu Kristo. Gukomeza ubutungane no kubonera bya Yesu Kristo nicyo tugiye kuganira muri uno mwanya. Dusomye amagambo Pawulo yabwiye Abakorinto, ababwira ko ibyo agiye kubabwira ni nk'ubusazi, ni nk'ubupfu, ariko kandi afite uburenganzira bwo kubivuga. Pawulo yarababwiye ati ndabafuhira ifuhe, kubera kuko ubwo nababwirizaga nabakwereye umugabo umwe ari we Yesu Kristo, ndamubashingira sinamubaha ngo muzamubangikanye n'undi. Aravuga ngo ariko mfite ubwoba kuko yanzoka yoheje Eva mu buryarya bwayo, ariko n'intekerezo zanyu nazo zishobora kuyobywa mukareka gutungana kubonerwa muri Yesu Kristo, mukareka kubonerwa muri Yesu Kristo. Akomeza avuga ku murongo wa kane ngo kuko iyo haje umuntu ubabwira undi Kristo, ubabwira Yesu wundi tutababwiye, hakaza undi muntu ubazanira undi mwuka mutakiriye, hakaza undi muntu ubabwira ubundi butumwa mutakiriye, ndatinya yuko ibyo bintu byabageraho. Bene data, ndashaka kubabwira ko gutungana no kubonera bibonerwa muri Yesu Kristo. Gutungana no kubonera bibonerwa muri Yesu Kristo. Hari ibintu bitatu Pawulo yavuze abantu bashobora gupirate, bigatuma abantu bava mu butungane no mu kubonera bikomoka muri Yesu Kristo. Ijambo rya mbere ni ukubwiriza Yesu undi Yesu. Ijambo rya kabiri ni ubundi butumwa, bikazana undi mwuka. Buriya buri kintu cyose kigira original na pirate. Hariho Yesu w'umwimerere, hakabaho n'ubutumwa bw'umwimerere, hakabaho n'umwuka w'umwimerere. Nta kintu kitagira ikindi cy'umwimerere n'inyiganano yacyo.
Yesu ni umwe ubutumwa bwiza akaba ariwe bushingiyeho kandi wizeye ubwo butumwa bwiza agahabwa umwuka wera ariko nkuko tubizi mu mateka ya Bibiliya hariho Abeli hakaba na Kayini hakaba Sauli hakaba na Dawudi hakaba Isaka hakaba na Ishimayeli hakaba Esau hakaba na Yakobo hakaba Eli hakaba na Samweli hakaba Adamu wa mbere hakaba na Adamu wa kabiri ariwe Yesu ni ukuvuga ngo hari abantu barimo babwiriza Yesu utari uwo intumwa zabwirije hari ababwiriza ubutumwa ubwo intumwa zitabwirije hakaba n'abantu babwiriza bakira umwuka utari uwo intumwa zakiriye hari ubundi butumwa burimo bubwirizwa hariho undi Yesu urimo ubwirizwa hakabaho n'undi mwuka waki abantu bakiriye kubera iki kubera kuko Yesu tugomba kubwiriza agomba kuba ari umwe kandi ubutumwa bwiza bugomba kuba ari bumwe ariki gitangaza n'abantu bababwiriza Yesu intumwa zitabwirije abantu barimo babwiriza ubutumwa intumwa zitabwirije bakatuma abantu bakira umwuka wundi Paulo rero kubera kuko Abakorinto bari bumwe bahura n'abigisha b'ibinyoma nk'abari uyu munsi bituma agira ifuhe arababwira ati nabakwereye umugabo umwe nabakwereye umugabo umwe Yesu tabangikanwa urashobora kuvuga ngo wizeye Yesu ukavuga Yesu mwizina ariko udafite Yesu original Yesu nyawe urashobora kuvuga ngo urimo uravuga ubutumwa ariko utavuga ubutumwa nyabwo niyo mpamvu ugomba kumenya kugira ngo ube mu gutungana kose ube no mu kubonera kose ugomba kuba muri Yesu nyakuri no mu butumwa nyakuri ubuyobe bwose bushingiye mu kwigisha Yesu wundi no kwigisha ubutumwa bundi iyo ubwirije Yesu utari muri Bibiliya ububwirije ubutumwa butari ubwime mwimerere iyo ubwirije ubutumwa butari ubw'umwimerere abantu bakira undi mwuka utari wa wundi Bibiliya ivuga Bibiliya yatubwira ngo Yesu yarabyivugiye wenyine aravuga ngo unyizera nkuko ibyanditswe bivuga imigezi y'amazi y'ubugingo izadudubiza iva mu nda ye imigezi y'amazi y'ubugingo izidudubiza mu muntu wizeye Yesu Yesu umwimerere Yesu intumwa zabwirije rero hariho Yesu umwe niyo mpamvu abavuga butumwa bagomba kwitonda bakamenya Yesu babwirije uwo ari we ntibafe kubwiriza uko bishakiye hariho Yesu umwe hakaba ubutumwa bumwe bushingiye kuri Yesu uwo ari we nico yakoze ubwo butumwa akaba ari bwo butumwa butuma umuntu yakira umwuka wera hakaba n'umwuka umwe uhabwa abizeye umva uko Bibiliya itubwira Bibiliya iratubwira ngo abantu bahawe umwuka wera na abantu bizeye ubutumwa bwiza ni ukuvuga ngo hariho imyuka myinshi abakristo bakiriye imyuka myinshi kubera kuko babwirije Yesu utari wa wundi intumwa zabwirije abakristo bakiriye undi mwuka bakaba mu bukristo buyoberanye kubera kuko badafite Yesu intumwa zabwirije rero Pawulo abwira Abakorinto arababwira ngo ndatinya mfite ubwoba ndabafuhira ifuhe hariho abigisha b'ibinyoma bahagurutse kwigisha abantu
bababwira ubundi butumwa bababwira undi Yesu mukakira undi mwuka bene data tumugeze mu gihe cy'iherezo aho abantu bavuga ubutumwa ko bishaki bihangi batazi ko ubutumwa bushingiye kuri Yesu batazi kuko ubwo butumwa bazabubazwa Bibiliya iratubwira ngo kubwiriza ubutumwa ni umutongero ukomeye iyo dusomye muri Timoteyo wa kabiri bice 4 ubwo Pawulo yabwiraga Timoteyo yarabwiye ngo ndagutongera mu maso y'Imana no mu ya Kristo uzakira imanza uzakira imanza cyangwa iteka abazima n'abapfuye ubwo azabonekaje kwima ingoma ye aya magambo yayavuze iyi interuro yayivuze kubera ubutumwa bwiza aramubwira ngo n'ugutongera aramubwira ati ubwirize ijambo ry'Imana mu gihe gikwiriye no mu gihe kidakwiriye mbere yuko amubwira kubwiriza ubutumwa yabanje kumubwira ko amubwira imbere ya Kristo uzakira imanza abazima n'abapfuye bigaragaza ko umuntu wese ubwiriza ubutumwa bwiza abwiriza ari imbere ya Kristo uzakira imanza abazima n'abapfuye so kubwiriza ko wiboneye ugomba kumenya neza ko ibyo ubwiriza bituma abantu baguma mu butungane no mu kubonera kwa Yesu Kristo ubutumwa bwiza ubwirizwa urimo burakura abantu kugihagararo ku butungane no kubonera kwa Yesu Kristo igihe cyose uzaza ubwiriza haba ku manywa haba nijoro haba mu rugo haba mu itorero haba ubwira umuntu umwe cyangwa ubwira benshi uzumenya kubwiriza abantu bagakomeza kuba mu butungane no mu kubonera kwa Yesu Kristo kugira ngo abantu babe mu butungane no mu kubonera kwa Yesu Kristo nuko babwirizwa ubutumwa bushingiye kuri Yesu uvugwa muri Bibiliya atari ukubwiriza ibyo biboneye si ibyo wadukanye si ibyo watekereje si gipindi twirinde kubwiriza ubutumwa budashingiye kuri Yesu n'ubutumwa butazamura Yesu butavugwa butavuga nkuko intumwa zavuze dufite amahirwe tukagera kandi n'ingorane amahirwe dufite nuko dufite abatubanjirije mu kubwiriza dufite Petero dufite Paul dufite Yohana dufite Bibiliya dufite ibyakozwe n'intumwa dufite inzandiko zitwereka uko basobanuye Yesu bakavuga ubutumwa bwiza dufite ibibwiriza bya Pawulo tukagira ibibwiriza bya Petero tukagira ibibwiriza bya Yohana aya ni amahirwe kuko tugomba kubyigiraho aya ni amahirwe ariko kandi dufite ingorane nimba dufite abantu batubanjirije mu kubwiriza tukaba twubatswe ku rufatiro rwabo umuntu akabwiriza ibyo yiboneye na akaga nta kuvuga ngo uburyo ngo wize teoloji ubwo uvuye wagenze ibihugu uzi ururimi ngo urakreya teoloji yawuza n'ibindi bintu wiremeye oya ukuri ni kumwe ukuri ni Yesu ukuri kuva mu ijambo ry'Imana kandi bibiri ijambo ry'Imana ishingiye kuri Yesu mwabakorinto ndatinya ndabafuhira ko hazaboneka undi akababwiriza ubutumwa mutakiriye hazaboneka undi akababwira undi Yesu tutababwirije mukakira undi mwuka mutari mwakiriye niryo fuhe Pawulo yari afite niryo fuhe yarimo ababwira muncyamake uyu munsi simvuga amagambo menshi ndababwira gusa ko ubutumwa ari bumwe kandi bushingiye kuko Yesu ari Imana yambaye umubiri ikaza mu isi Yesu aba Imana aba n'umuntu umuntu wese utemera ko Yesu ari Imana umuntu wese utari wemera ko Yesu ari umuremyi waremye isi n'ijuru
umuntu wese utemera ko Yesu ari we waremye imisozi yose akarema n'ibibaya akarema n'ibiti n'amabuye ibintu byose bibaho uwo muntu utemera Yesu ko ari Imana rurema akabwiriza Yesu wundi Pawulo atabwirije ni umuyobe umuntu ubwiriza ko hari inzira hari kindi gitambo hari ayandi maraso hari ubundi buryo hari izindi mbaraga zishobora gutuma umuntu atungana akazana indi migenzo y'idini ni umwigisha w'ibinyoma ubutumwa bw'umwimerere Pawulo yabwiye abakorinto arababwira ngo icyo nahawe ibyo nabanje kwakira nibyo naje nabagejejeho ubutumwa bwiza bushingiye kuri Yesu hidya ya Yesu nta butumwa bubaho mvuko yavuze ku 15 mu Bakorinto ba mbere yaravuze ngo bene data ndabamenyesha ubutumwa bwiza nababwirije ubwo mwakiriye mukabukomereramo kandi mugakizwa nabwo nimba mukomeza nkuko nabo babwirije keretse mwaba mwarizereye ubusa muziko nabanje kubaha ibyo naje nahawe kumenya yuko Kristo yafiriye abanyabyaha Kristo ntiyafiriye ibyaha bye kuko byari byanditswe agahambwa akazuka ku munsi wa gatatu kuko byari byanditswe nanone Bibiliya ivuga ngo n'ubu butumwa Pawulo yahawe nta bundi butumwa bubaho kuvuga ngo uvuye mwivuga butumwa urusha utavuze Yesu uri umugambanyi kimwe na Yuda haleluya nimba uvuye mwivuga butumwa ukaza ukagaruka utavuze ko Yesu yafiriye ibyaha by'abantu nta butumwa bwiza wavuze umva uko Bibiliya yatubwiye ibyo nabanje guhabwa nibyo naje nabahaye ubutumwa bwiza tuvuga nubwo twahawe subwo wiha hari abantu bari mu kwiha ubutumwa bakaje kuburagura akaje mu butayu ati ngo nabonye ubutumwa ubukuye tinahishuriwe ubutumwa tubwiriza no ubutumwa duhabwa Pawulo nawe yavuze ngo ubwo nababwirije nubwo nahawe ubwo na bwabakijije nubwo nahawe kandi bushingiye ku wundi bushingiye kuri Yesu Yesu yaravuze ati uhereye Yerusalemu ni Yudaya no kugeza ku mperuka y'isi nije muzahana kuki uri mukuja mwivuga butumwa ukaza utavuze Yesu wabambwa akazuka yabwiye abakorinto arababwira ngo igihe naje wanyu sinazanye filozofi sinazanye ubundi bwenge naje kubabwira Yesu wabambwe ubutumwa bushingiye kuri Yesu niyo mpamvu yavuze ngo ibyo nabahaye nibyo nahawe kandi naje kumenya yuko Kristo naje kubabwira ngo ibyo nahawe nibyo naje kumenya ni Kristo wafiriye ibyaha by'abacu kuko iby'abantu kuko byari byanditswe agahambwa akazuka ubwo nibwo butumwa bwiza bwakijije abakorinto bakabukomereramo ukaba ari ubutumwa bukwiriye kubwirizwa mu isi hose wirinde rero kubwiriza ubutumwa Pawulo atabwirije kuko ubwo si ubutumwa n'ikindi ni ibihuha mwirinde kubwiriza Yesu Pawulo atabwirije kuko si Yesu n'undi undi Yesu aba ari Yesu w'ibinyoma ubu icyo gihe abantu bazakira undi mwuka niyo mpamvu urimo gusanga abantu bafite umwuka utazi uwo waturutse ubutumwa ni bumwe ndagira mbabwire Kristo twizeye uwo ari we Reka mbabwire Yesu Pawulo yabwirije mu ncyamake Bibiliya iratubwira ngo Pawulo yandikira Timoteyo yaramubwiye ngo si ugushidikanya ubwiru bw'Imana burakomeye Imana kwerekanwa ari umuntu ikamamazwa ikabwirizwa ikizerwa mu isi igasubira mu ijuru uwo ni Yesu Pawulo Yesu yabwirije Yesu wabwirijwe na Pawulo uwo Pawulo yabwirizaga yari Imana yambaye umubiri ikabwirizwa ikamera nk'abantu igahamwa kuko ari umukiranutsi igasubira mu ijuru
uvuko yemuvuze muri Timoteyo yaravuze ngo niwe mwami ukomeye kuruta abandi bantu bose, yaravuze ngo niwe mana itagaragara, niwe shusho y'Imana itagaragara, yaravuze ngo uwo Yesu mwizera niwe mwami kandi niwe mwuka. Mu Baroma yaravuze ngo Yesu ngo niwe mana ishimwe iteka ryose. Ni ukuvuga ngo Yesu Paulo yabwirije yamubwirije nk'Imana, Imana yuzuye, simvuga ngo ijana ku ijana, nta majana bamwe n'ururimi rw'abantu, n'Imana itagabanyije yaje yambaye umubiri. Arongera aravuga ngo n'umuntu wapfuye ni umutambyi wacu, niwe waduhuje n'Imana. Yesu Paulo yabwirije yari afite imiterere y'uburyo bubiri cyangwa kamere zibiri, yari afite ubumana. Niyo mpamvu yavuze ngo yatekereje yuko guhana n'Imana atari ikintu cyo kugundirwa, yisi gusa. Yari afite ubumana, Imana aho iva ikajya ni Yesu. Kandi iyo mana yambaye umubiri aba umuntu aduhuza n'Imana. Nuwo Paulo yabwirije uhereye mu Bakorinto, uhereye mu Baroma, kugeza hose aravuga ngo Yesu niwe wenyine, niwe mbaraga z'Imana, niwe bwenge bw'Imana, niwe gukiranuka kw'Imana, niwe rufatiro wenyine, niwe gitambo wenyine, niwe watsinze urupfu na kuzimu. Yaravuze kandi ngo niwe shusho y'Imana, niwe mukwe wenyine, niwe waducunguye, niwe watubatuye, niwe mwana w'Imana. Arongera aravuga ngo niwe uri hejuru y'ubutware bwose n'imbaraga zose no gukomera kose n'izina ryose rivugwa, ni nawe mutwe w'itorero. Nuwo yabwirije kandi niwe wadupfiriye, niwe waturemye, twaremwe kubwe, turiho kubwe, ariko kandi ni nawe utubeshejeho, kandi niwe waducunguye. Uwo nguwo Petero umvuko yamuvuze, yamuvuze ibitandukanye, ariko yaravuze Petero aravuga ngo Yesu uriya mwizera ni umwana w'Imana ihoraho, ni nawe soko y'ubugingo, ni nawe mushumba mukuru, akaba na bishopu w'imitima, cyangwa se ariwe nyir'imitima y'abantu. Aravuga kandi niyo mutahiza mukuru. Muri Petero wa kabiri yamwise ngo niwe mukiza, akaba n'Imana. Yohana iwe yavuze byinshi bitandukanye, yaravuze ngo ni umuremyi, ni jambo, ni bugingo, ni umucyo. Uwo Yesu ni umukiza, ni umwana w'Imana, ni umwana w'umuntu. Ibyo byose Yohana yarabivuze, yavuze kuko ariwe utanga amazi y'ubugingo, akaba ari we ukora imirimo yose itandukanye. Turakwiriye kubwiriza Yesu intumwa zabwirije. Utabwiriza kuko intumwa zabwirije afite akaga. Mu ncamake, ubutumwa intumwa zabwirije ni ubushingiye kuri Yesu uwo ari we nk'umwana w'umuntu n'umwana w'Imana. Umwana w'umuntu ntibivuga ngo yari umuntu urya umeze nkatwe, wishushanye natwe kugira ngo abe igitambo, abe n'umutambyi. Umwana w'Imana bivuga ngo ni Imana yicishije bugufi icyo yakoze. Yesu Kristo yatubereye igitambo ku musaraba, urubanza rw'ibyaha z'abari mu isi byose byahanwe kuri Yesu Kristo. Atubera inzira, atubera ukuri, atubera igitambo gikuraho ibyaha by'abari mu isi. Bene data, gutungana, icyo abantu baharanira, icyo abantu umuntu atuma ako ubundi aramubwira ngo niwe ntatunganye kandi ntaboneye, ariko kubonera no gutungana biva kuri Yesu, biva kuri Yesu Imana yambaye umubiri za mu isi. Pawulo aravuga ngo niwe mugeni, itorero ni mwe mugeni, Kristo nawe akaba umukwe. Kandi yashingiye itorero ry'i Korinto uwo wenyine kugira ngo arigenzure ari we ryizera.
umuntu uzana ikindi kintu kitari Yesu mu butumwa bwiza arimo arazana umugabo wa kabiri umuntu ubwiriza undi atari Yesu arimo arazana umugabo wa kabiri mwumve neza mwe gushingira itorero undi mugabo muri rekere Yesu niwe mukwe nitorero kabo mugire muri bwirize Yesu itorero ryubahe Yesu ryubahe amahame ya Yesu ryubahe izina rya Yesu ryubahe amategeko ya Yesu kuko itorero ni rya Yesu impamvu tubwiriza turabwiriza ubutumwa bw'ibanze kugira ngo abantu bakizwe baje mu itorero itorero kandi niryo ryigishwa ryigishwa nde Yesu Kristo mureke kubwiriza ubutumwa butajanye na Yesu ijambo ry'Imana ryose rivuga kuri Yesu kuko umutwe w'amagambo wa Bibiliya ni Yesu Kristo kuko isezerano ryake ryaramuhanuye abahanuzi baravuga ngo azaza uhereye mu itangiriro kugeza muri Malaki Yesu azaza ibitabo byivuga butumwa biravuga ngo nguyu wa wundi bahanuye nguyu yahe niyo mpamvu Matayo yavugaga ngo wa wundi ba Isaya bavuze wa wundi ba Yeremiya bavuze nguyu Yesu w'i Nazareti Yesu uvugwa ibitabo byivuga butumwa byaramuranze biravuga ngo nguyu nguyu aravutse nguyu arigishije nguyu arabambwe nguyu arazutse ga Yesu ari imana Yesu ari umuntu Yesu ari umutambyi niho babisobanura neza basobanura n'umurimo yaje gukora basobanura ko yaje gupfa yaje kuba igitambo yaje kuduhuza n'imana yaje kutubera impongano nguyu Yesu waje kudushikiriza ubutungane aza kudushikiriza no kubonera Yesu w'i Nazareti bongera baravuga ngo uwo Yesu wapfuye umurimo yakoze nta wundi wari kukora bibiri ikavuga ngo muri uwo murimo havuye mu itorero iryo torero niryo rikomoka mu kubwiriza Yesu ubutumwa bwiza bushingiye kuri Yesu nibwo bwavuyemwe itorero kuko tubwiriza Yesu wabambwe tukabwiriza Yesu wazutse tukabwiriza Yesu imana yambaye umubiri abantu bagakizwa bakakira mwuka wera kuko yavuze ngo uzakira mwuka wera nuwizera kuko Yesu nkuko ibyanditswe bivuga bibiliya yavuga ngo mu Efesi gice cya 1:13 ngo namwe mwakiriwe umwuka ngo ushigwaho nk'ikimenyetso mumaze kwizera ubutumwa bwiza nta uhabwa umwuka atakiri ubutumwa bwiza nta muntu uvuga ngo yakiri ubutumwa bwiza atabwirijwe Yesu imana yabaye umuntu agapfa agahabwa akazuka nagira ngo ndangize mbabwira ngo timubwirize ikindi mubwirize Yesu kuko twese turabagaraguye twewe tubwiriza ibya Yesu kandi twitegereze neza mu nyigisho zacu nimba uri mu kubwiriza wirinde kubwiriza undi mugabo wirinde gushingira itorero kuri harika abantu bose batababwiriza Yesu mwabavuga butumwa mwe mubimenye murimo muraharika Yesu Yesu umugeni we n'itorero agomba kuribwirizwa akaba aryo bizera akaba ari ubutungana no kubonera akaba ari niwe mugabo w'itorero nta wundi Yohana niwe ndangirizaho yaravuze ngo Yesu ni itangiriro ni iherezo ni alfa na omega ni uwa mbere ni uw'imperuka ni Imana ikomeye ni umwami ugiraze ni umwami uri muza niwe dutegereje kandi isi yose ivuga icyubahiro cye kuko yavuze ngo niyo wacunguri imana indimi n'imiryango yose twamamaze Yesu twe kwambura Yesu aba itorero rye twe kuba bavuga butumwa baharika tuba bavuga butumwa bavuga ubutumwa bazi ko umunsi umwe tuzabazwa ibyo tubwiriza hari abantu bari mu kubwiriza uko bishakira ababakurikira hari abantu nabo bisibye amatwi badashaka kumva ubutumwa bishakira bavuga butumwa ariko nta bundi butumwa bubaho ubutumwa ni Yesu Kristo Pawulo yaravuze ngo igihe kizaza abantu ntibazihangane n'inyigisho nzima ahubwo kuko ngo amatwi yabo azaba barya bifuza ibibanezeza ngo bazigwiziriza abigisha bahuje n'irari ryabo kandi ngo amatwi baziziba amatwi ngo batumve ukuri
batumva ukuri kandi ukuri ni Yesu bazayoba bakurikiza imigani n'ibinyoma uri gusanga umuntu yarize sociology yarize utundi tuntu two mu mugi akatugira ivuga butumwa ubutumwa buva muri bibiliya buva mu byanditswe kandi byanditswe bivuga kuri Yesu mu byumve neza bibiliya ivuga ngo ariko wirinde muri byose wemere kurengana ukora umurimo umvuga ubutumwa bwiza usoza umurimo wawe wo kugabura iby'Imana uvuga ubutumwa bwa Yesu Kristo ntiwongereho ntugabanye uvuge Yesu intumwa zabwirije navuze ngo dufite umugisha uko dufite ibyitegererezo nk'intumwa tukagira nakaga ko kutigana no kutarebera kuri bariya tukihangira ibyacu Pawulo yaravuze ngo sibyo nihangiye nibyo nahawe ubutumwa nihishurirwa ryahawe intumwa zirabubwiriza zirabwandika buri hano bushingiye kuri Yesu torero ry'Imana umukwe ni Yesu namwe mukaba umugeni mwirinde kuzana Yesu tariwe ijambo ry'Imana ridufashe kandi rituganze amen.